buriya baguhitishijemo sibyo umwana wawe ufite umwana umwe ufite n'umugabo umwe bakaguhitishamo ngo ugiye kubura umwe muri bo wahitamo undi ako sugo yabajyaye oya nyine ni amahitamo twumve shawe ya pe oya bose nawe mbokunze oya wabuhisemo umuyimo ibaze baguhaye guhitamo ngo ari ibijumba n'umuceri wari gikingundirira amateke nta by'umuceri of course video ya pita yo muri no weekend nabonye aha weekend kandi umunyamakuru utangaza amakuru y'ibihuha ntabwo aba ari sawa mbeka bashyiramo video yanjye na Semuhungu Semuhungu abantu bavuga ko kwicuritse iraza kwicurukura reba ukuntu mwakoranagaho bantu ye barasuba izina rya Yesu azimubashye niwe muntu witwaza wadi utari mwiza uba wumva umuntu uzashaka umugabo right yego ukagira n'abana urabyifuza buriya baguhitishijemo sibyo umwana wawe ufite umwana umwe ufite n'umugabo umwe bakaguhitishamo ngo ugiye kubura umwe muri bo wahitamo undi ako sugo yabajyaye oya nyine ni amahitamo twumve shawe ya pe oya bose nawe mbokunze oya wabuhisemo umuyimo ibaze baguhaye guhitamo ngo ari ibijumba n'umuceri wari gikingundirira amateke nta by'umuceri of course nyine nibyo ngibyo bivuze ngo wowe uri kuvuga ku bantu umugabo naba mukunze umwana nkaba mukunze rero birenze rero bose ndabakunze bose ntago nababura none se kuki oya nta mahitamo ahari ari ukubura umwe muri bo wahita munde ari ukubura umwe muri bo rero mana yanjye ariko bimeze nyine nta yandi mahitamo ahari urahitamo umwe ayo mahitamo naga oya babo oya ntabwo bigiye kuba cyane ko nta n'umugabo ufite nta n'umwana ufite wikwimaza aho byabaye babu mva mubwire umugabo arakunditse umwana arakunditse ariko nanone nise wabwiwe n'icyo umugabo akunditse nese waba wagiye kumushaka wenda umwana we kuko bari amaraso yawe baramubyaye birumvikana umugabo uze akunditse ate umugabo arakunditse nese se waba wamuguhaye mbere yuko amushaka cyangwa we ndi kwiyumva ukuntu yiyumvamo gute ko umugabo akunditse kandi ntawe yigeze agira nta n'uwafite none se umwana waramufite oya umwana ntabirenze Peter umwana bari amaraso yawe n'umwana ubugiye kuzana amaraso yawe ariko umugabo none se umwana aba amaraso yawe yavuye mu maraso yawe wenyine ntabwo ari we wenyine niyo mpamvu nyine agomba none se umuntu ugufasha kubyara umwana kuki wadakunditse ntuzi kuki utabura ngo akagufasha kubyara undi ariko nyine ubwo ngubwo aba ari umugabo stile yego ni umugabo ese wese akatubwira icyo yahitamo ko byoroshye yego aho usubiza zawa ako se babu wowe mwese ubu nabura iki ko bose naba mbakunda ngo nabura umwana tukabyara inyundo yo kuba turaba ukivi witwa Darubeli ntabwo ari njye ubivuze ngiye nkubwire ndetse ari we wenyine niba ari we wenyine imana yabiguhaye nayibwira ngo ubareke ndabakunze hoya niyo mahitamo ahari guhitamo umwe muri bo si ukugira akomeye wese uwo ngo nawe mbwira wowe wakora iki nta mugabo nzashaka umugore nyine ahubwo wenda wakora iki yuha hagati y'umugore n'umwana se umugore n'umwana harya buriya njye icyo kibazo nigeze nkibabaza ariko njye numva ko byaterwa n'uko mbanye n'umugore tutameranye neza muri iyo minsi yambwira akagenda uvuga ati genda namumeranye neza tumeranye neza umwana nawe tumeranye neza umwana sibone umwana nawe ntabwo mwamerana nawe yena ye umwana yagenda ye yes umutongiye kubyara ndi mukabyara none se ubundi mu bantu uzi kuzabyara ijana ku ijana ushobora kubyara cyangwa ntubyare oke babu wowe wakwemera iki njya nta n'umwe nabura bose nambakunda oya zitabada bavanze yavamo umugore mwiza ku baba aho wahereye hariya ngo ugira gute abayo totera isuka nibyo nawe yarashaka ngo ugira gute uvuna umuhini abayo totera isuka abayo totera isuka igihe wahereye iki kiganiro kizamufasha iki kiganiro niyo misi ufitemo gusa yatari abantu bakomeje kwandika mesaje bavuga ku byerekeranye n'umuntu waririmbye neza Peter
atubwiye inkuru shazi kwa umuntu wari imbere message banditse zo yamu tuzitesha gacu kwa nabo yari umuntu wanditse ngo babu hu filipita hu babada hu babu niwe waririmbye baze neza y'abadivantiste naho pita we ibyo arimo si ukuririmba baze ahubwo ni ukuririmbira mu gituza ari guhuma nambe nawe babu firimbi hejuru bazari nayo oya abamuntu muraziranye si umuntu tuziranya yita firimbi bayiza pita araduta muryari nyuma ya jugumira ni kristia zawadi na dutemo namba ze tumufashe dusigikira umuziki uwo musore yitwa nde mise myumva kare n'umusore rwose bitarajya kure yitwa buntu Louise Louise kandi oya nagariwe yitwa wabivuze ni Muhinda Joshua umuntu ahita byumva yuko hari ukuntu nyine uba ariko yanaziguhaza wahati tembo bakwifashiriza mu muziki ni code ya momo ufite uruganda ufite company uruganda mfite na company na company ni nimero isanzwe cyangwa mbahi yanjye bawe yancisho gufasha wagucishe hari ikibazo se I'm going to go to the Bible. Ubwo natabanza kugufollowinga no gufasha bwa bwihorera. Yego. Ah ndamufollowinga za what? Se ko mbona ufite abantu bakeza wa? Sha mfite abantu bake no kuri gufollowinga. Amai. Ngeza za what? Se na gufollowinze ryahe? Eh twamufollowinga mu kiganiro. Nta nubwo tuzana mwani following. Amai. Ako pita washikishye umurimo wa za what? Umurimo wa za what? Murimo w'Imana muri Zawadi. Uwiteka. Murimo w'Uwiteka. Kandi uwiteka. Kubwo umurimo w'Imana. Muri iyi minsi nayo nkeneye kwa kigiki. Ntanjye Peter. Uwiteka mba hafi. Uje ryarimye abasazi nyine ubwo ntakunde. Ariko ubwo. Umusazi ni nde? Ni mwebwe. Adarubeli. Umuhoye icyaka kanya. Ariko ubwo baba hari birakemutse Zawadi. Nice umuntu ushaka kugushyikira niba nta Instagram afite zawa. Nta Instagram afite. Ubufasha bwe najyane. Ubufasha nabwe nazane. Uyu ubufasha bwe nazane. Zawa. Aha, ni sawa. Peter, uribuka cyagiye tuvuga. Ubonye iki? Dukomeze ikiganiro babo. Uribuka? Kiriramo video. Video ya Peter yo muri no weekend nabonye aha. Ni weekend kandi umunyamakuru utangaza amakuru y'ibihuha ntabwo aba ari sawa. Mbeka bashyiramo video. Yanjye na Semuhungu. Semuhungu abantu bavuga ko kwicuritse. Iraza kwicurukura. Reba ukuntu mwakoranaga ho bana. Ye barasuba. Izina rya Yesu azimubashyitse. Aya yaragiye kunyongorera mana ese ko muba mukabye. Ese urabona tutari kwireba kamera. Urabona kamera tutari. Nanjye ubwo ni ubibonyera bivugira muri mikoro bumwe. Imirimo yanjye ntabwo igisomana. Takwagira ngo arabyutse. Na mumbarize. Imirimo yanjye ntabwo igisomana. Wagira ngo barabyutse. Sari urabona. Ari urabona tutari mu ntuza. Wabibonye? Mu ruhame. Ari kuvuga ngo iki sahubwo. Nuko ari kubwira kamera nuko mutari kumva ibyo avuga. Egora. None nawe rero kunyasha yishimye do. Eh. Familie. Sister ko wabishushye. Atabicyo. Ikore rewo kadi. Erega no afite basaza be. Ibari rewo di ako wabishye. Bitangaza no afite musaza we. Bite. Izina ryanze. Yesu mwana. Nari inteza amatwi ndi kumva ibyo avuga. Uzi gutega amatwi? Iyi niyo video bavugaga. Babu ubu ntahantu nzongera kujyana nawe. Sige gufata amashusho. Hano twarajyanye se kuri ariyo wafasha yabo. Ndese yagari wowe wayifashe. Cyangwa si wowe. Ntabwo ari nge. Ntubibona se? Bari nyine n'ubundi babonaga bafashwe baravuga bati n'ubundi se byarangiye. Oya ngewe kamvugire Peter. Se muhungu ari kwifotoza. Peter we. Peter we nyine yanjye. Bari kumwifotoreza. Ya.
urabona pita ari umufasha inyuma mu mugongo none se wana tarisi ufite mu mugongo uri kumufata na pita se ntago ubona kaka yemfasha inyuma kuri buffer uzabaze pete ntago ntago mufashe urabona akaboko kanya hantu kari ko gafasha amazi amaboko abiri yose urabona gafasha ku mazi buretse urabona ko namufasha amaboko yange yose ko arabirafashe ku mazi wagora ufashe kuri buffer za se mungu pita yenda kuvuganya na ariko rewo dusengera kongu shidika kije wari ufashe kuri buffer za se mungu Yewe dia ko mushidikanyije. Ko mushidikanyije. Ariko se mungu uri kubona se mungu yafashaka gifoto pe. Pita we ari imbere kuri buffer za se. Pita we ntanubwo yarabyitaye ko se yabonye ko se mungu ari kwifotoza. Ahita avuga reka na se byo ndi mwana. Ntabwo ari bona kuya. Ya. Ntabwo ibi nari byo. Se mungu urimubona. Do. Se mungu ari para yarakabije. Eh? Yarakabije. Barumva ko hari hari imiziki sakuza kugira ngo numve ibyo arimo kuvuga yagomba kunyegera. Eh. Ese se mungu ko mumufite ikibazo ubundi mbabaza ikibazo. Ikibazo cyo kwanganira na se mungu ubundi kiri. Wowe se ko itavugisha ukuri. Se mungu harakune yaraje. Ugahita usa nkureba hasi. Wabonye ko yarabiketse. Nawe warabiketse. Ugahita ndeba hasi. Warabiketse. Ukuvuga gake. Iyo umuntu uretse. Yarere kureba ku minwa ye. Reba hariya. Iyo umuntu ari kukongorera utega ugutwi. Ndani nzumingira nzumingira. Nzumingira amaso ya Peter ari kureba. Uzi kwifoto yabyari bibazo. Reba nkari iposing. Zooming aho ngaho iposing. Uzi ko wagira ngo nasinzire. Ndani nzumingira. Yee. Yari ite noneho uhita ureba na reaction ukora utuvuga utarayire yo kamuhonga. Ndege ugutwi. Oya mba neza ugutwi ngo numve ibintu. Eh buriya wateza ugutwi. Dore urabona n'umwama kugira ngo muhereze ugutwi numva ibyo nyuma gato. Garura inyuma gato. Oya. Si byo rata. Nuko itara ryahise rijyaho. Dore turebe aho fata pause. Zooming. Si ushobora kuzoominga iyo video. Oya. Yaraje kunyongorera mamba. Wowe se buriya wari uri kureba hera? Nari none si uganira n'umuntu ntumutega amatwi. Ah zooming amaso ya Peter turenga ari kureba he. Egeza ku ruhande. Ariko akazi babaye nako gukira amazi. Nta kintu babaye mu akazi. Na doresha. Egeza hejuru turebe Peter. Doresha. Aha! Famiye! Iyi video, urumva iyi video. Eh, Peter arabishaka gayisura. Iyi video ikintu cyatu. Iyi video ikintu cyatumye baba yifata. Iki? Yashaka kwereka abantu ko se munga kiri i Kigali ko abantu bavugaga ko ashobora kuba atakiri mu Rwanda yaragiye. Eh, kuki namufashe wenyine se? Oya none se wari kujya kumufata video wenyine umubwira iki ariko kubera ko nari ndimo tuziranye nawe nyine wamprofiteho reka bashiremo na majwi yayo twumve oya majwi hoya majwi kandi ubundi se mungu reka mbabaze njye ikibazo ubundi se mungu afite iki kibazo ntacyo wese kumwihakana afite iki kibazo ye nibyo nari nikwibaza icyo ndimo kwanga nibyo ngibyo muri mu kuvuga ngo yaragiye kunsoma ahubwo ikintu ngende mu kwanga nako tuvuga ngo yaragiye ahubwo bimeze nk'abari bagize ikintu ndi kwibaza se mungu afite iki kibazo kuba narindi kumwe nawe ninde wavuze ko ari ikibazo none si nkuri irimo arani ni kuri akuntu wamurebaga n'ukuntu yaraje mbona agiye kugusoma reka mbikurebe Akagenda kwakisambo. Reka mbikuye. None ntagare nkoko arebye ntoza ntago byakunda. Ngo reba ngukuna ngari kundeba ye. Eh ngoko. Ongera usubize mu kunareba hanyuma twese ugiye kwishyira mu bigira bigerera. Ngiye ikibazo ndumva nacyo ngiye niko ndeba n'ubusanzwe. Eh. None ngiye no kurangira bahita bagura. Urabona ntateze ugutwe. Kubera hari hari imiziki myinshi sakuza. Bitambagwaho rata. Nahise mbagwaho. Buri ahubwo ndikwibaza iyo nahagera hari gukurikira hiki. Nyine amasoni se baradufasha. Jivanza biena ni. Uretse. Nari ndi kumva. Abita uzika ni kwimbonye. Isoni zara gufasha ukomeza kunywa amazi atari mu. Nta kintu kirimo. Ariko iyo umuntu atanze cheers aba ari itegeko kusomaho nubwo nta kintu cyaba kirimo. Oya yahereye ku kunywa amazi batarama hacia. Mujye mumenya discipline. Dore. Hari abantu bamaze. Dore. Kabiri. Eh. Nibwo ahita guha cheers. Barwaheze umwaho nubundi. Mu bintu bitari ngo narabafasha. Ako tuba turi n'abana beza disi nta nubwo tunywa ibisindisha. Oya hari igihe modoka igenda cyane yakoresheje esanse gakenera amazi. Ntabwo tunywa ibisindisha ahubwo reka nkwa ndi mazi. Hari igihe modoka igenda urugendo rurerure. Hari igihe modoka igenda urugendo rurerure yakoresheje mazutu nyinshi ikagera igakenera amazi buriya nibyo wari urimo. Gusa nanjye singe n'abantu nziranye nabo. Yewe ga Petero. Yesu we.
Ese ko cyangwa kumwe mwambe n'imyenda ijya gusaburira ntago mwari mwazanye. Twa niyo twazana se bikibazo ni ikihe? Ese turegana ngo turi kuvuga nk'ibibazo. Ese muhungu afite iki? Nge sinzi ikintu ntari kumva cyo kuba wanga ko mpura na se muhungu. Ikintu cyambere nge twazana ikintu. Nange mubwira ikintu cyambere ntari kumva. Ni ukuntu isoni zakwishwa ngo amazi atarimo. Isoni se ziki? Nge mu life yanjye busanzwe ndishaye. N'ubu ndebye mu maso. Sibyo rata, n'ubu ndebye mu maso. Nge ndishaye kabisa n'ubusanzwe. Cyo uri shaye pe. Iki? Nta ikibazo ni iki? Ikibazo ni iki? I'm going to show you. Urebe ukuntu muhita mwikanga nyine ikibazo ni iki turikanga iki wasubiye wakwica urimo gutwa umusore dukora nangezeho ikibazo ni iki amazi adahari asigaje muri ci ari ikibazo ni iki he babu kutavuga ikibazo oya ngenda byumva nk'ibisubizo kuko se ko bamusigiye amafaranga urumva utari mu bisubizo amafaranga ko bayasigaranye urumva utari mu bisubizo waba umuzungura mwiza da bamusigiye amafaranga none umwinjira bandese ega numupfakazi ntugirije ko hari ko turi gukora se mungu eh se mungu se ni ntuza numupfakazi umugabo we ntiyapfuye se numutinganye oya umutinganye ubwo ni iki numutinganye ubwo ni iki uvuze ngo numupfakazi kandi mbona ari umugabo se yakoze ubukwe n'umugabo we ntago bizi se kandi se rwabandi bana shangase se wese abatinganye ntitugahure nabo babo ndi wakubujije guhura nabo ntabwo nakubujije ntabwo tubace iyo ugenda musoma tubakure mu bantu imihanda yose mo tubace Yesu yaravuze ngo tubirukane tubirukane babu oya ntitubirukane tubasangisha ubugwaneza icyo ni cyo Peter yize muri bibiliya ubugwaneza bwo yarabumusangishije byose byanditse ngo byanditse adarwe byo kwasangisha ubugwaneza oya amurango icyaha ni ikizira vugira kuri mikoro kuri mikoro yes uti ntago ari icyaha ni ikizira ubutinganye ubwo ikintu kizira kiba kirenze icyaha byanditse byanditse ibyo ngibyo ntabwo navuze ko byanditse ariko birahari Yesu yarimbuye kubera abatinganye Sodoma na Gomora bashatse gutinga abamarayika kuko bwari buhari cyane ariko bari barengere ngo mukingure abagabo baje ku buryo bumva Yesu yarimbura n'u Rwanda se Yesu ni umunyembabazi ese kutiyegereza akamikoro okay. Yesu umunyembabazi Sodoma na Gomora nta yari yarahindutse oya ntabwo yarahindutse hari ukuntu iyo ubwiye umuntu ikintu kenshi ntakireke ahubwo gikomeza kwiyongera uramuhana none twebwe ubona bugabanyuka cyangwa buriyongera sindamenya ibyo ari byo ubwo nibwiyongera ubwizabarangiza aje Peter ari ku ruhe ruhande rw'iki abatinganye dufite ibibazo byinshi ku buryo tutarabona umwanya wo kujya kwinjira mu bibera mu buriri bw'abantu turacyanganye n'ibindi nacyo kizagerwaho hari mesaje abantu bari kwandika turacyafite ibintu byinshi duhanganye nabyo uburyo by'ubutinganye nta kintu twabivugaho Sawadi we love you so much yari amusomye we Peter nawe se muhungu aragutwaye anjyana heza Petero habuze gato nuko yamuhunze. Shamfite ubukwe vuba nzabatumira. Peter yarabiketse. Peter afitemo nirarukuntu. Bege menwa se muhungu yari yayibariye. Ngo rimwe kabiri gatatu mbure. Abagabo mugira ko. Ariko se Peter nibura metero nka ziriya nyazi shoboka iyo zegeranye iminwa yo ku musore umuntu aba yumva yiyumva ate santimetero eshanu zabuzeho ntabwo bibaho njye nta distance iraza hagati yanyu n'umusore mugenzi wanjye ingana kuriya uwuhe musore se
nako se wamugane nawo ndakurenganya nta muntu muri ahobera na umusore tukamera nakuriya wagobera nawo gobera renga umutwe ukaje inyuma yo aya naga abantu bakubitanaga gahanga naga ibyo byari by'abasore babasirimu ngiye kubasha gucyariza abantu uduhanga wari kubudukuruka rwose babu ntago nkubeshye cyakoze jamara renze Urayiri yahura gato neza ni. Uracyafite ibintu byinshi duhanganye nabyo. Cyakora ibiri mwisi ni hatari. Ubundi Peter ahura n'uwo muniga gute kuko. Waretse. Cyakoze ukuntu Peter ari kureba nibyo binsekeje. Amara kubona ko wamubonye se muhungu nawe ukuntu yisetsa mama shenge. Uziko babo. Peter ari twe twamubwiye ngo afatire ya video. Shiramo amajwi hano. Ndabwo ugiye kwihakana amajwi. Ugiye kwihakana ko atari we wayifashe se? Ni nge wayifashe. Nari batatu. Shiramo amajwi hano. Batatu se mu ruhame abarimo abantu batatu arani mukabyinira. Reka duce Dani shiramo iyo video shiramo namajwi. Atwari twasohotse na babu nari namusohokanye sha. Ingaruka zo gusohokana abantu mukorana. Uri babiri babiri. Ingaruka. Nari gushaka umuntu umwe urashaka babiri. Inaha na babiri. Wasohokanye babu. Ingaruka zo gusohokana abantu mukorana. Ubwo nyine wasohokanye cyane na Piti. Shakoze ingene nagiye mu kazi babu abarankurikiye babu rero yipanga imirimo ngo kuko dukorana kuri televiziyo ngo niyo ngiye no mu DJ ngo tugomba kujyana shyiramo amajwi yipanga imirimo uranandakaje shyiramo iyo video ushyiramo n'amajwi yipanga imirimo koko Dani shyiramo mbese ikibazo ni iki nahoze mubwira ngo Peter na Eric aha Peter urabihakana ino video Peter ndayikoresha ku cyumweru mu kiganiro mbaguye sawa friends do benda gusomana do dore ye duramabandi barasomanye Oya nango twasomanye ahubwo turi kuganira tukugamba yibaza yange ni nakora Ariko ye Nawe se arubwe ikora Ahubwo amajwi yishe video yawe None gute urumva amajwi atishe video we Iyi video yishe Ayishe gute Ayishe gute Igataye gute None se urumva yange ni yakora Impamvu nge amajwi nyazanye ni ukugira ngo mbereke ko tutavuganye kiriya video ngiye kwifata cyacyo cyane Kandi kwa iyo tuba twebwe tutabishaka kwari no gukingamo ni ntoki cyangwa se mwabyo cyo byarangiye byarangiye kwari cyatukihisha cyangwa tugasa nabiruka ariko ni igihe ubwenge buzubujije buhise ibaze inyuma ya kamera noneho zikwemera kwifata ariko rewo ni dasi rewo ni yitwa bitangaza ariko mukorera bitangaza ese wa mugani buriya nyuma ya kamera nyuma yuko ngiye cyane kuri sana nitahira bwari bwije hakurikiye bwari bwakwiriye amasaha yari akuza abana tugiye gutaha bwakwiriye ujya he niko umvishe n'umubare w'abantu bari bari inyuma ya kamera kwa nyuma ya kamera sawa twari twegeye ko twegeranye ugiye kudufata video sawa nyine turabakurikiye abasa ariko se nta ko mbona ibya Peter ase muhungu byafashe indi ntera hey abasa se muhungu oya Phil Peter ararengana kabisa se muhungu abambwe ibya se muhungu na Petero ntago bizoroha ahubwo babu mukurikirane hakiri kare nkubura nk'iriya video koko Peter mama w'abana banjye ayibonye wabigenza ute babu Peter Peter bari bamuri yuturwa kabisa habura gato imirimo ya Peter iciye mu myanya y'intoki semu zani inkuru dukomeze zani indi nkuru tugende nshaka ko ngwaho ibitekerezo kubonye n'umbonye zani indi nkuru ngwaho ibitekerezo ikiza turi live kare akantu baraza kugaka ikiza semuhungu ari mu ntuza ari mu Rwanda nicyo gusa mwamenya nta kintu semuhungu ari mu Rwanda ndetse ameze neza rwose ni inshuti cyane urabizi neza ko ameze neza ese nababonye se si ameze neza ntavuze ko mumeze neza Fudesh. Okay, twagiye. Mu minsi ishize
Riderman yabajijwe urabizi yuko nyuma y'itariki ebyiri z'ukwezi kwa 2021 ubwo Jay Polly yitabaga Imana havuzwe nyuma ko hazategura igitaramo cyo kumu cyo kufata ibigwi bye ndetse kandi n'amafaranga avuyemo akaba yafasha umuryango bwari mu buryo bwo kubyaza umusaruro izina n'ibikorwa Jay Polly yasize asize ejo mundi rero Riderman umwe mu baraperi bakomeye kandi bameze imigihe cyane kamaze imyaka 20 ari mu bantu babikora neza yabajijwe icyo abantu bakora hip hop n'abaraperi muri rusange babitekerezaho kuba kino gitaramo kitaraba cy'umuraperi mugenzi wabo watabavuze nde se baravuze ko azagitegura umuryango warabivuze ndavuze umuryango muri isi ni uhagarariye umuryango aravuga ati tuzategura igitaramo byanavuzwe kenshi hanyuma Riderman yaravuze yarasubije aravuga ati twebwe nk'abahanzi ba hip hop cyangwa abaraperi ntago ari twe tugomba kujya in charge yo gutegura iki gitaramo ahubwo umuryango we uzagitegure twebwe twiteguye kubahiriza ubufashije na kujana gushoboka bwose abaza Maurice ibyerekeranye n'icyo gitaramo nawe wumva arimo aravuga ati natwe dutegereje umuntu uzaba ufite igitekerezo kizima cyatubyarira inyungu twese hanyuma tugakora icyo gitaramo ntacyo urabona igitekerezo ntacyo ufite ngiye gitekerezo nakibonye ariko se Jean Maurice kuryo namurusha ibitekerezo kuri iyo ngingo ntabwo wamurusha ahubwo mwafatanye oya wari ugiye kumbaza ngo ishyira nagiye kukubaza urabona imyaka imaze gushira ari itatu ibyo bintu bivuga ko bizaba bitaraba ubona hakorwa iki kugira ngo wowe kibe cyawe bakomeze bategereze uwo muntu uzava ku ruhande uzazana igitekerezo cy'ukuntu babyaza umusaruro by'umuvandimwe wabo yasize asize cyangwa abo nk'umuryango wabo bakwiye kwiyangaja bagategura ngo bakegera abandi bantu bashaka ko babafasha cyo navuga cyo rest in peace Jay Polly yari umuhanzi w'umuhanga cyane kandi umuziki wacu wagize ibihombo bikomeye kuba warabuze umuntu nka Jay Polly siko kuba batara igitaramo bagikoze byaba byiza nk'undi muntu uwo ari we wese tugomba kubaha kwibuka no gusigasira ibyo yasize akoze ariko batanagikoze bakaba bafite ibindi bahugiyemo njyewe nibaza ko ari ibintu biba byumvikana kuko ntabwo kariya yabo uwo muryango ntabwo ari abantu bari basanzwe bategura ibitaramo gutegura igitaramo rero ntabwo ari ibintu byoroshye cyangwa bishoborwa na buri uwo ari we wese ahubwo icyo ni ikibazo Peter ntabwo kuba wakora ikintu bisaba yuko uba ukizi wowe njyewe nshobora kumva bavugeneye kubaka etaje ntari umufundi ashaka umufundi umwenjeniyeri akanyigira inyigo inzu nkayubaka mfa kuba mfite amafaranga ntabwo rero umuryango kuba utarusanzwe gutegura ibitaramo bikura ko bashobora gukora igitaramo kandi kikagenda none se uwo mufundi ubwo niba ari umufundi ariko akazakora ntagomba kwishyurwa ntagomba kwishyura niba se nta bushobozi bafite bwo kumwishyura ntago uwo mufundi w'igitaramo yakwishyurwa mbere kuko ni ibintu byumvikana niyo mugiye mu gikorwa kibyara amafaranga birashoboka ko ushobora gufata nk'umwavoka reka nk'urugero sibyo ufite urubanza umwavoka akwiye kuguca miliyoni eshatu uri gukurikirana wenda imitungo yawe yanyanganyijwe ya miliyoni icumi umwavoka ashobora kuguha uti ngewe reka nduburane ndabizi nzarutsinda amafaranga azava mu pata yanjye biterwa n'uwo ari we hari n'ukubwira uti ngiye mpa yanjye nabyo birashoboka niyo mpamvu rero ujyana n'uruhwanye na kondisiyo ufite wamukura heze barahari Peter hari abantu benshi barugariza ibitaramo igitaramo cya Jay Polly kibaye duhenye neza urugero rw'umuntu dore nk'urugero rw'umuntu wumva yagitegura wagitegura ese ba Mushyoma Joseph ntibagitegura ntibategura ibindi bitaramo bireze n'icyo ngicyo nuhise ba Brice Ntore na Jose Mbona yari yaranavuze ngo ntago azongera gutegura Kivu Fest ariko nahise mbona yongeye arayitegura icyo cyamunanira ntarubwo ari abo gusa n'abandi buryo se yabijyamo batamuhaye amafaranga y'iki saba kuko yari bagiye kubafasha kubukorera amafaranga bose bakayabona cyane Jay Polly ni umuntu wakoranye na rumwe mu ruganda rukora materano mu Rwanda imyaka igera kuri ine muri Tour du Rwanda ku buryo n'urwo ruganda barwegereye bakavuga bati gukora ibintu nk'ibi bitewe n'ukuntu bakoranye na Jay Polly amafaranga bashobora kuyabaha sinzi singe ufata umwanzuro muri urwo ruganda ariko ni ibintu biba byumvikana ko bishoboka Jay Polly yakoranye na Rwanda Form imyaka igera kuri ine muri Tour du Rwanda yabanje gukorana na Shadibu agera akajya akorana na Marina sibyo barakoranye neza nyine mu buryo bugaragara none se utekereza yuko wagize umuntu uyangaje akavuga ati ngiye icyo gitaramo ndagitegura akegera urwo ruganda n'abandi bakoranye na Jay Polly aya mafaranga batayashyiramo hanyuma bikagenda neza batayashyizemo se batayashyizemo ngiye ntekereza ko impamvu bitarimo kuba nuko hari imbogamizi zihari byanze bikunze so niba hari imbogamizi rero
niba hari imbogamizi oya ntago byanze ukunze hari ikibazo hari ibintu nyine bitatu hari igisho icyambere gishoboka no kuba hari imbogamizi icya kabiri nukuba hari ibindi wenda bari kwirukaho cyangwa kugendaho bifite agaciro kuruta icyo gitaramo ariko bijyanye na Jay Polly ubwo wenda haba harimo hariya bo cyaba ari gitaramo cy'iki igitaramo cy'iki kibigo bya Jay Polly no gufasha mundi bavugaga ko kizaba igitaramo cyo kumutaramira ijoro ryo kumutaramira icyo gitaramo cyo kwari cyo kumutaramira ndetse amafaranga avuye amakaba yafasha umuryango ngo ijoro ryo kumutaramira eh gutarama nyine kubera Jay Polly akaza abanze bakaririmba ba hip hop sibyo nabandi batandukanye bakoranye indirimbo nawe ngo cyaba cyitwa ngo iki ntabwo ngenda ushaka ko nkikora subundi Mbere yuko usaba abantu gukora igitekerezo nawe banze uki ucyanalyzing ubwonko bwawe no muri wowe reka nkubaze nkubwire mu rugero Jay Polly ntiyatabarutse ku itariki y'ukwezi kwa cyenda ubase sashize imyaka itatu yitabye Imana kuko ubwo mu kwa cyenda zabashize imyaka itatu kuko ni byari 2021 fata ku itariki ebyiri igihe yatabarukiyeho uvuze uti keep resting in peace Jay Polly ngo kuri gitaramo kimeze gutyo n'urugero ndi kuguha abantu ntibazi bivuga iryo zire keep resting in peace Jay Polly konseri ikaba yitwa gutyo n'urugero nge ntabwo nita amazina ibitaramo oya mbere yuko ubwira abantu igitekerezo uragira ngo gishoboke muri bo kandi nawe mu bwawe uri kugitanga utarimo kukibasha ko gupfiza inama ubwira uko cyangwa ubundi si undi muntu witabye Imana mu Rwanda bakamukorera igitaramo ninde yaragiye se cyangwa yaragiye akupita usuko nawe umusekeje ubuze uko mbere yuko habaho imodoka ari wayikoze bwa mbere wowe ugendera ku by'abandi bakoze ukavuga ngo mu gihe nta urabikora ngo sinzabikora nikubitwa ibyo bintu nabyo bibaho kubera ko niba ibintu bidakoreka ushobora nawe gutuma bidakunda nawe ushobora kubireka kubera ko bitakunze wapi kabisa ntabwo ari byo ahubwo ushobora kureba ibintu wumva bishoboka niba ntaba nta wundi wabikoze wowe ukabikora kandi bikagenda neza nyine ikibazo nawe ndi kukubaza n'igitekerezo nawe cyakuye ibyo yiri igitaramo cy'aba cyitwa izina turi gupfa turi kwica turi ntabwo ari ikibazo izi none se ubwo wakwamamaza uvuga ngo iki none se gushaka kuko umushinga wo kumukora ushaka ko mukwigira kandi ari wowe uri kuwatiriza abantu umva mubwire uri mukwigire nkubwire n'izina ryaho mubwire naba ubure turambaza umuntu abayabanzi bazazamo abanzi ba hip hop bose ntabwo ari ngombwa hip hop gusa Jay Polly afitanye indirimbo na Marina afitanye indirimbo n'abandi bagiye batandukanye nabo bashobora kuza bakaririmba ubwo ni abakoranye nawe bose bashobora gufata abakoranye nawe indirimbo noneho bagashaka nko hari abana bari talented uri kumva bashobora kumera bakuririmba nka Jay Polly ukajya muri arena wajya muri arena cyangwa ukajya muri camp Kigali ukababwira uti hari umuntu tuje kunamira mu biduhera ubuntu kuki bayi bahera ubuntu se kandi mwishyura kuki mudashobora kwishyura nangahe se miliyoni eshatu zavahe ese umushinga ko tuwumaze ubu se izo bahaye abana mu gitaramo cya Platinum bajya ngo bajye kuzishyira muri konseri zishye abana bakeneye kujya ku ishuri kiba cyakenewe kiriya kitari igitaramo cya Platinum se uretse gushishamo gusa ngo abana ba Jay Polly ngaba tubagire ikintu tubaha se yabonetse miliyoni zigera kuri 16 noneho ntibaze uteguye ikintu kinini cyateguwe kariya n'akantu kaciyemo mu gitaramo cy'abandi haboneka ariya ntutekereza cyo cyazanye abantu The choice twa dutanga miliyoni ebyiri nge ndumva ku kantu wazaba gakora ugategura igitaramo nawe wari ufite kampani itegura ibitaramo hari yitwa ngo cyo cyayifite irahari ruwa ruwa miliyoni konze wabikoze muri no minsi ruwa yari iri mu kanwa oya ruwa miliyoni konze ariko icyiza nuko muri no minsi yari iri mu karuhuko ariko ubu yagarutse ibyo bitaramo bya Jay Polly oya oya nabyo yabikora ariko ni igitaramo kiremereye ku buryo rubaye cyiza nicaranye n'inzobere itegura ibitaramo ifite na kampani rwose icyo gitekerezo nk'ubuyobozi bwa Ruwa ivuga ko itegura ibitaramo nubwo ntacyo tuzi yateguye kubera iki kandi wacuranze mu gitaramo Ruwa yateguye ntacyo nzi icyiza babu yabajije urongera ubaze papa cyangwa cya kibazo ubona ngo kubabara oke komeza umbaze ubu ndano nk'umuyobozi wa Ruhu kubera iki mudafata igitekerezo cyo gutegura igitaramo cyo gusigasira ibikorwa bya Jay Polly no gufasha umuryango we kandi mutugaragariza yuko ari business ifatika
ntago twebwe business yacu no gutegura ibitaramo bya byo gusa by'abantu by'abantu bitabyimana ntago business yacu no gutegura ibitaramo by'abantu bitabyimana kandi ibintu ubukora nawe tuzabikora n'utabaru nzaba mbibona se nzaba mbibona eh wasambona bari ntago nzara nabyo nzaba mbona ikintu cyabaho urukumva Kuko kuki mutabitegura business yanyu ntago ari gutegura ibitaramo by'abantu bapfu subiza rero nuko buriya ihenirisha kuri uri kizirika iziritseho rwa muri concept ntago ishobora ubwayo kugaza igitaramo cyo kibi byaje puri birayirenze birayirenze kabisa yitegura iri bya Philippe yenda rubu ubwo rero ahubwo tuzaganira n'abandi bantu badukuriye bafite amakampani akomeye bafite certificate ebyiri bafite byinshi urumva twe tujya mu bintu byinshi nk'ubu ruwa ubungubu turi ahubwo reka mpita mbona umwanya wo kwamamaza bazayanyashyuze amamaza ubwoba ni bubi koko Didi Studio Didi Studio amafoto meza Komeza bavuge Didi Studio ahubwo mbabwire nimero yabo Amafoto meza aba muri Didi Studio ni muri etage yo mu mugi mu nyubako yo kwandamage neza imbere ya T2000 bafotora mu bintu bigiye bitandukanye bafotora mu bukwe mu biriyo muri anniversaire ndetse na private shoot ahantu ushobora kubazana bakagufotora wowe ubwawe kugitsa bite naho ushaka ushobora gufata umufoto zo umufotografe wo muri Didi Studio ukajya ku gisenyi ukajya kuri muhazi kubita amafoto ya muri tariki yo kubeshya kandi muri cyane cyane abakobwa kera umukobwa waburaga umuranga yaheraga kwa nyina abakobwa basigaye biranga nta muranga ugikenewe Instagram irakuranga Snapchat ikakuranga none tugufotora amafoto uzajya ushyira kuri Instagram umuntu yaza mwahura akavuga ati uyu nguyu kabisa niwe nashakaga 517 0 7 8 8 5 3 9 bamenye yaratubwiye ushize ngo tubifate mu mutwe ubwo wayifashe 0 7 8 8 5 3 9 asuko pita nzafata itariki nishyirira urandi 9 nyine nuko fata nimero 10 z'umuntu ari se wishyurira iki nzu asaba mugana nyira ramuryare utubari ntiturara dufunguye turara dufunguye wagiye bariho wirarira ubona bagukoropera aho kagira ngo nawe ukagaba kandi ubu mwishyura menshi ntinumiresha niko fresh turabizi yuko Kivumbi yashyize hanze album Ganza ku munsi w'ejo rero habaye igikorwa cyo kuyumvisha abantu ejo kwa gatandatu cyangwa kwa gatanu kwa gatanu muri atelier Dive habaye igikorwa cyo kumvisha abantu uko imeze ariko haje kugaragara gashya k'umusore waje yambariye ikanzu album ya Kivumbi buriya kubera icyo atabanje kuyihypinga cyane afite ni umuraperi aba yizera ko ibintu bye bizakora kandi aririmba ariko Kivumbi ntabwo arapa gusa hariya ni muri uriyangira ngo ni Ken Keshat Ken Keshat no mu DJ Paifo haje rero kugaragara gashya k'umusore waje yambaye urukumva ikanzu bukanzu pita rekaba mukwere kurebe uriya n'umusore ari umusore oh wow ubizi gute zo uretse bashyireho indi foto ubizi gute zooming iyo foto urahita ubona ubwanwa nubwo n'abagore babukira ntabwo ufite sawadi se uramubeshya waya sawadi ntabwo ubwanwa afite ntuzi uyu mukobwa ntuza wabonye ubwanwa buri heza kumbona ari umukobwa se ahubwo yakubizeho na kawigi buriya nawe ubwanwa yego simbona neza ndasaba mbona busa n'uburiho oya hari n'indi foto yagaragaza ubwanwa niyo murabona atari umukobwa ra aho wagira ngo ni umukobwa tangiye kuzominga iminwa ariyo kutayirebera urumva utabyishe wo iki tangiye kuzominga iminwa ariyo wirebera sindi wowe shose se yo warebaga sinakubonye ese wareba umuntu mu maso ntubona iminwa ye Ako zo kabari kwibona n'amaso n'amaso. Shiraho indi foto uwo mutipe ari kubyina. Uburyo bumfite ama lens. Iyo nkumi iri kubyina. Uburyo mfite lens ndi gufocusinga babo. Uburyo mfite lens ndi gufocusinga. Akuzi ko ibintu ari bari bazo se Peter. Uzi ko umuntu mushobora guhura sibyo? Nta bantu bagenda amajoro. Mugahurira ahantu ntubimenye se. Karumwe. Ubundi se waba ushaka kubimenyera iki?
ushobora kubimenya kugira ngo umenye umuntu mwagendanye suzi ko bavuga ngo mwiriwe mu gitondo n'agendana n'abantu utazi muhuye se akagukurikira agushaka yikize niwe wabukize shira oye hari ndi foto tariyo ngiye inkuru z'ibice hano urabibona hari ndi foto z'ibice kabisa ahubwo yewuga ikintu buri andimo kwibaza uri ababyinana se umukobwa we ni umukobwa none sindi gute wigira umukobwa ugakomeza ugashaka kubyinana n'abakobwa nyina abakobwa bari kubyinana none se ni gitangaza wowe namuse mu muri mwari muri guhoberana kuse gusuhuzanya biremewe ntuza biremewe suye ko tutanahoberanye ariko gusuhuzanya biremewe bise twarahoberanye ntabwo twahoberanye ariko nta no gusuhuzanya se biremewe abahungu gusa n'abakobwa cyangwa abakobwa n'abakobwa ni foto bashyira indi foto bashyira indi foto niyo imukwereka neza umuntu uri kubigenderamo ni payifone akenike shati bari hagati yabo se umuntu ashobora kwibaza ati abo babiri se nibo bamuzanye bari bari kumwe n'uriya wa gatatu bari bari kumwe byari bimeze gute nibo barimo kubigenderamo njye mbona niba ingibi nabyo ari nk'amashusho y'urukoza ariko aba bantu bafite uburenganzira bwabo abantu wenda babu yakomeje kubagaruka asa n'ugaragaza ko ari ikibazo ntekereza ko kuva leta y'u Rwanda nta kirabivugaho nk'i Bugande kubareka kuki mubibazaho gusa we natwe kandi tubitiza umurindi waba kuvuga kuri album ya Kivumbi twigarukiye ku muhungu waje n'ubundi album niyo tugiye kuvugaho urikumva gusa iyo uri kuvuga album uvuga tumwe mu dushya twahabereye tumwe mu dushya twahabereye rero nuko hagaragaye kubona mu muhanda buriya se yaje mu muhanda yambaye ijipo imikanzu wig ibintu byose ariko kandi wa mugani Kivumbi yanashyize hanze album nziza yanashyize imbaraga nyinshi cyane kubera yuko urebye abahanzi bakoranye ni abahanzi ubona yuko kabisa Kivumbi byamutwaye imbaraga hari indirimbo cumi n'imwe hariho n'amakorabari international harimo A-Pass Captain yari yarasohotse hariho na Mvili the storyteller wo muri Kenya Joshua Baraka nawe uriho Joshua Baraka ariho kuri track yitwa Streets hariho na Mike Kayihura ya sabos abyara neza uriya musore ureze ubonye ifoto tubona ari kubyina neza bera bitugu by'abapapa babikwiye imihini koko muri biro niko handitse hari umuntu watwandikiye telefone yahise igira ikibazo hari umuntu umufana watwandikiye wa murongo muri Bible uvuga ku byerekeranye n'abaryama n'abahuje ibitsina bafite ibitsina bimeze kimwe uwo murongo ni mu Barewi igice cya 20 ahari baravuga ngo umugabo nasambara n'undi mugabo bose bazicwe kuko urupfu bazaba rwikururiye hayi nka data batwese cyane ngo umugabo nagira gute umugabo nasambana na mugenzi we bose bazicwe kuko urupfu bazaba rwikuye ibyo biteye ubwoba bose hari abagabo babikora oya ntabwo babishobora maze usibye n'umugabo mugenzi wawe n'umukobwa ntitwemerewe kubikora n'umukobwa ntitwemerewe kubikora maze ndabizi ko tutabyemerewe none se ubwo ahubwo bose bicwa n'abahungu n'abakobwa bose oya aho usomye usanze hariho ako kugira ute nkubwire ibice buretse gatoya bikurebere neza uhita unabidusomera mu ijwi riranguruye ese bibiliya nta koranabuhanga igira nk'izo zo muri telefone ryo kuvuga ijambo ugahita ushaka ukamenya aho riri utarebye chapitre abarewi 20 igice cya 13 bari budusomera adaruberi ngo bita fax man daruberi reka dusomere wakunze iyihe ndirimbo se muri izi ziri kuri album ya Kivumbi mu gihe adaruberi acyashaka njyewe ntabwo ndabona umwanya wo kuyumva haranditseho ase jya usoma nk'umukristo yes abarewi makumyabiri cumi na gatatu haranditse ngo umugabo na n'ubundi bombi bazaba bakoze ikizira
ntibakabure kwicwa. Ubanza urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Niwe ruzahama. Ewe. Harangiye. Eh, naho ngaho byarangiye. Umugabo natindwa undi. Yego. Bazaba katira urubanza rwo gupfa, amaraso yabo niwe bazahama. Yego. Aho nimo barebe 2013. Ariko twe. Ariko twebwe nta kintu turabivugaho. According to the Bible, no bibirigira ikanavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababinishana n'abakobanye. According to the Bible ni bara amafuti rero. Wowe. Ni sawa. Yewe iki? Yewe ni sawa gute. Nimba. Ni sawa iki? Nimba muri bire handitse ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ntiyicarane n'abakobanye. Ntanyure mu nzira z'abanyabyaha. Ahubwo amategeko y'Uwiteka ariyo yibwira ku manywa na nijoro. Ni ukuvuga iki ko kuba narahuye na Semungu ari icyaha? Ndabivuze se. According to the Bible. Wowe se wari uhari udufata video. Ahubwo ubwo ntabwo urimo. Ngera ndi gushonda na se ko mwe gushonda. Inkoko iri iwawe nyine ishonda umukara. Ahubwo ubwo inkoko yari. Ubwo rero niba ari kumushonda. Umukara wari wiwe. Kuko yari ivire muri Amerika dore nta makuru yari afite y'umujyi uramushonda koko. Ariko urashonda koko. Ya album ya Kivumbi ni fresh abantu bagende bayishake bay streaming ndumva icyo twavuga tukurikize yishye kindi ndetse ngusomere ngusomere message uzabona ukuntu bari kwandika message nyinshi se bavuga icyo se ku ndirimbo cyaza wade bavuga kuri iyo mirongo yo muri bibiri ari giravuga ngo uzaririmbe uririmbe buryo uzaririmbe mu buzima ujye uririmba kabisa ni itegeko kuririmba message ni nyinshi ariko zita ziguruka hano bari kwandika cyane ariko ni fresh harya za wa indirimbo zawe uzishyira he uzishyira kuri YouTube channel yanjye yitwa gute mwiza zawadi umuntu ashaka kugutumira se kujya nko kuririmba kuri church yabo ntibishoboka se hari ubwo muri ADEPR njye numva ngo ntabwo umuntu muri ADEPR aba yemerewe kujya kuririmba mu yandi matorero ubwo bisaba iki kuvugana gusa kandi kuvugana nawe bisaba guca kuri Instagram ngize ngo bisaba guca habagaho amarushanwa n'ubundi y'ubwiza ya Miss Supranational yabaga n'ubundi buri mwaka ubu ngubu riragiye kuba ku nshuro ya 15 abanyarwanda benshi barayitabiriye ngira ngo urabyibuka yuko Miss Anita Kate yigeze kujyamo muri Poland Shanita nawe yagiyemo abandi bagiye batandukanye bayagiyemo ku itariki ya mbere niho uhagarariye kampani itegura ano marushanwa y'ubwiza yatangaje yuko no Miss Supranational izaba mu kwezi kwa karindwi ku itariki esheshatu ibihugu byinshi bitandukanye birahagarariwe n'ubundi muri ayo marushanwa abakobwa bose bari guhatana bari muri Poland naho finali izabera ariko hari kwibazwa twebwe mu Rwanda ntabwo duhagarariwe nta nubwo amarushanwa y'ubwiza ari international akenshi biragoye ko tuzongera kuyagaragaramo kubera yuko abateguraga misiro nabo bongeye boherezaga abo bakobwa uri kumva byumvikane ko ni inzozi z'abakobwa benshi cyangwa se amahirwe menshi ya bamwe mu bakobwa atari kugerwaho uri kumva ubushize ubwo twavuganaga bavugaga yuko ntacyo bitwaye kuba misiro wandi dahari ko abakobwa bashobora guca mu zindi nzira bagatera imbere barabeshyaga izo nazo zirashoboka ariko se kuki noneho niyo yo wumva bayifunga kandi yari inzira nini kuki ahubwo hatakemuka uburyo kishobora gukorwamo mu buryo bwo babona se hari ibibaziteza babivuze se nimba reka nkubaze urugero gato sibyo mu irushanwa muri Miss Rwanda hari hakurikiranywe Dieudonné wari uhagarariye
company Rwanda Inspiration Backup. Yego. Nimba rwa rukurikira ngo atari company yose muri rusange cyangwa igikorwa muri rusange kubera iki gihagarara kuki adahinduka uwayiteguraga ariko abana babakobwa bakomeza babona amahirwe nk'aya niwe babona se guhindura wateguraga bitahindura n'ubundi bibazo byarimo byahindura kuko ntago bakurikiranye igikorwa bakurikiranye wari ugihagarariye ariko bahariye babareba bakabona n'ubundi n'uwo babiha wese bishobora gukomeza oya cyangwa atari buryo cyangwa atari bwo buryo bwiza bwo gukemura ikibazo ke umunyarwanda aricaye umuhanga aravuga ati we ryagaragaye ntabwo bari kishe isuka ariko umuhinzi warakomeza gahinga n'ubundi bararihagaritse ni isuka bayise bayikura mu murima n'umurima ntabwo ubu ngubu kiri kwera ni ukuvuga ngo ibuye ryagaragaye ntabwo ryica isuka urikura mu murima ugakomeza ukarima uri kumva n'ubundi buye ryari Miss Rwanda barikuyemo hoye ibuye ryari warukurikiraho none se mu rukiko hari harimo Miss Rwanda niyo yaburanaga cyangwa harimo umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ashinzwe iki se ahubwo mbaza ngo iyo company ishinzwe iki kuko we ntacyo yari ashinzwe uretse kuyobora iyo company niwe wenyine nabakurikiranaga company cyangwa umuntu umuntu ni umuntu ni umuntu niwe bari bakurikiranye ashinjwa iki ibyaha birimo guhohotera ibintu nk'ibyo ngibyo urukumva niwe wabikoze ntabwo ari company yabikoze so rero si nibaza ukuntu byahise biba nyine ikintu cyaho bashobora guhindura umuntu uyobora bagahindura kampani cyane yuko n'ubundi nabo babitsindiye habayeho isoko gupiganirwa isoko ngira ngo urabyibuka muri za 2013 ibwo isoko baritsindiye batangira gutegura Miss Rwanda 2014 none ubu ngubu byaragiye byarakwama duheruka minisiteri y'umuco irimo iravuga ko irimo irakora agatabo kazajya kifashishwa mu gutegura amarushanwa y'ubwiza banza n'atari igitabo banza atari agatabo banza cyarabaye urutabo kubera ko bakirimo kubitegura se none se bagomba kubiha umwanya bro ibintu bizana abana b'abakobwa b'abanyarwanda kazi bigomba kwitonderwa ntabwo kwitonda bivuze gukora igihe ngubu turi walking smart ntabwo turi walking hard ntabwo bisaba gufata igihe bisaba amezi icumi kugira ngo wumve yuko uri kumva icyo cyemezo aricyo cyanyacyo bisaba si igihe kingana iki babu bisaba igihe cyo kubiha umwanya nicyo kiba gisaba kandi bari kubiho ntawo babiha se gute ubu si imyaka ibaye ingahe ngo usari umukobwa wapfuye kubera ko Miss Rwanda itari kuba hari uwapfuye ahagaze we ushobora kuba atarabwiye ngo tumushyingure kubera Miss Rwanda itabaye aho yagakwiye kuba akaba yari kumurokora ubu si idarapo ryacu ntabwo baba barifite muri Poland abana baduhagarariye barifite ahandi mu bindi baranarifite byo ubuse Miss Jolly ntabwo wabonye ko agiye kujya muri Oxford wibonye uze muri iryo rushanwa ibaze ko bari kuza abandi bantu ariko adaca no muri Miss Rwanda yari kubigeraho ntibibaho establishment narayibonye Jolly ntabya bwari guca he mbwira indi nzira ubona kuri Jolly ndese Miss Rwanda niyo yamuhaye iriya taye iriya miterere wenda n'amafaranga yajemo kandi yakuye muri Miss Rwanda aragenda baramukoma nyine arajya neza imiterere iraza iyo urya neza urukumva wasanga utekereza ko mvuze ko yagiye kwikoresha icyo mubwira bro nta yindi nzira yari gushoboka niyo iza kuba ihari yari kuba ari inzira y'inzitane urukumva kuba Jolly abageze kuri no rwego ariko iriya yari yoroshye ahubwo najya mubwire ko iyo Jolly atajya muri Miss Rwanda ubu yari kuba iri kuba nicyo nakugana niko uroheze kuki wakana ko atari kuba ameze neza ibaze nyine ko yari kuba iri kuba ibyo nari kuna ni wowe ubivuze tureme ibintu wavuze nawe rero yari kuba ameze neza hari umupapa nabonye wari urimo arabaza ngo ariko ngo gute ngo muri Miss Rwanda mu birogo byose mu bantu bose bagombaga gukurikiranwa ko havugwaga mama kampani yateraga inkunga Miss Rwanda ko abagize uruhare mu gufata abo bana n'ibindi bigiye bitandukanye kubera iki byose byahise birangira gutya ahubwo bagakurikira mu munyamakuru ngo wavuze ngo watukanye cyangwa se wahohoteye umutangabuhamya tumuguhe muri gese ibindi byose bagahita babishyira ku ruhande bakavuga ati ahubwo reka amaso tuyahange kuri uyu nguyu gusa ibikize nge buri muntu afite ziriya kesi zifite ukwazo niba hari umuntu wareze Jean Paul sibyo mugenzi wacu w'umunyamakuru kesi ye yarakurikiranwe niba nta muntu wareze abo bandi utekereza ntabonye hawe nyine oya nagimanza nka ziriya ariko zikoze hari ibyaha ushobora gukurikiranwaho niyo waba ntawakureze
hari ibyaha ushobora gukora bikareberwa na buri wese yaba n'umushinja cyangwa akabibona akagukurikirana nta muntu wakureze bakagukurikirana nk'ibiheze reka tubwe nk'urugero sibyo nshaka nk'icyaha reka tubwe nk'urugero ingengabitekerezo ushobora kugaragaza ingengabitekerezo ya Jenoside singe kukurega ariko bikagaragarira amaso y'abantu bakagukurikirana shobora gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni yanjye bwite nkafata ubwambure bwanjye nkashyira ku mbuga nkoranyambaga bakankurikirana ya bakagufunga uburi gusakaza amashusho y'urukozasoni kandi nta wandeze so rero ibyo biratandukanye witekereza ko kugira ngo bazajye gukurikirana ayo makampani abayobozi bayo cyangwa babigeraga mu ruhare kuko si yabigurishagaho nimba bavuga ko yabagurishije cyangwa yabafatiranyije n'ibiki ntabwo bisaba ko umuntu ajya kubarega none urashaka ko akurikirana abandi n'abandi ababigizemo uruhare abagize muri hari bagakurikira uruhare abagize uruhare mu biki mu gohotera abana bacaga muri Miss Rwanda cyane nimba koko ari byo hari abandi se ni bana abantu umuntu umwe cyaha cyahamye niho akurikiranwe nyine mbese ntiyakurikiranwe urukiko ni rwamugati hari ikibazo yarakatiye nisaho dushake nabandi bye kurangirira ntabwo babikwiye kurangirira gutyo se byo kuvuga ngo se ba burumba bikumariye iki gufunga abantu ubusebe bayamara iki kuba abana batari kujya noneho mu marushanwa y'ubwiza tubona abana bari gutera imbere umwana w'umukobwa yateye imbere Peter icyo cyo turakemera tugomba kuba empowering ahubwo ho umundi mwanya azawadiririmbira akaririmbo ka nyuma tumwe empowering Zawadi Zawadi yabaye ako aririmba akaririmbo ke byarabaye Zawadi yabaye Zawadi yakoze n'igitaramo usko nari huzuye se wagiye se Zawana mufitanye beef nge twarabikemuye twarabikemuye zabone twabikemuye rata impamvu ntagiye yo nta invitation yampaye nese hari umwana batumira mu iwe mu ubwi wanyu muzabatirisha cyangwa muzakora ubukwe utegereze invitation if you are not invited don't go oh yeah Zawadi ni sister wacu ntabwo yagomba kutumira kujyayo ngo yagombaga gukora nako ni sister wacu nuko mwipanga akazi uvuze ko ari sister wanjye urumva hari umugozi na hari ibindi nabangize ariko ni sister wawe wowe wowe ntabwo ari mushiki wawe njye ni mushiki wanjye mu kazi none afite mu kazi uragira ngo uko mwipanga akazi waka kanya bigize mushiki wa Zawadi ni wowe mushiki yaze ni mushiki we nako bigize musaza wa Zawadi mwipanga akazi koko Zawadi ugiye guturirimbira iyi ndirimbo rata urasetsa ngira ngo hari umukobwa wo kumuhima waje kunyerekana mu rusengero kukwerekana ibintu byagenze erega azagirwa uyu nguyu ntago azagira mariage ntago se bamwereka umugabo ntago byemewe kumwerekana ntago bamwerekana darwe yanafashe n'irembo none yaranarifashe n'ese urumva ritaha ntago umugabo bamwerekana mu rusengero oya berekana oya uva mu bwiru ukuntu uvuze uravuze ngo umukobwa yaje kukwerekana mu rusengero ahubwo pasiteri niwe wenda werekana abageni ariko ntabwo umuze kuranya ko umukobwa ashobora gupresenta umuhungu bazabana muri church ya uzi ko nta makuru oya itorero ryerekana abageni bro oya ntabwo mubizi bigenda bite umukobwa niba asengera muri Bethesda yerekana muri Bethesda umukobwa aba yaje kwerekana umusore bakundanye umuhungu niba asengera wenda muri ADPR akajya kumwerekana abagiye kwerekana uzi ko mutazi akamaro ka biriya bintu reka mbasobanurire akamaro ka biriya bintu uzi se Zawadi dore akamaro ka biriya bintu sibyo ni ukugira ngo nimba hari nk'uko ku murenge bandika abantu bagiye gusezerana bakavuga bati nimba uzi hari ikintu gishobora gutuma abantu badasezerana uze ukivuge impamvu babikora rero mufata iteruro muzasezeraniramo muri hitamo ushobora kuba wari uwo muri Bethesda njye ni umukatolike tukavuga tuzajya gusezeranira he mu ba ADPR ubwo mujya muri ADPR niho baberekanira kugira ngo abakristo baho bazavuge niba hari ikintu gishobora gutuma batabasezeranya kugira ngo umunsi wo kubasezeranya atazagira indi mpamvu izi none se babu wari uzi ko njye nawe dusenya amatora aratandukanye ariko yemere ya imyemere ari imwe hose tuherekanwa mukazasezeranira heza aho tuzahitamo hose muraherekanwa ukuntu muri church baramwerekanye mu muryango mwebwe abadije mubigenza mutyo mugiye kwerekana umukunzi wanyu mu buryo bwa kidije uburyo bwa kidije ntago ariko abantu bose n'abahanzi bose ntago ariko berekana abakunzi babo banze ukimenye ntago ariko n'abadije bose berekana abakunzi tuvuga waba yamwerekanye yamwerekana gute ntawe ndabona wamwerekanye ntawe ndabona kabisa wavanga indirimbo 10% mu ijoro ntawe ndabona wamwerekanye
uzaba uwa mbere nibyo kugira ngo ikintu cyose kigire umuntu wa mbere uzaba uri wa mbere umudutamo uzabareka turi imbere abanyamakuru se bo mubererekana gute se barabererekana bagatera amava abanyamakuru nzaza nashiri wanjye hano mu kiganiro na umuntu uzura utaramuzana ubu ni wowe Igiye kuba right? Yama. Batangaje rabahanzi bazaririmba muri Yama. Urabizi yuko Urabizi yuko izabasiye. Aha. Apeli yavuyemo. Basketball club. Eh, yavuye. Eh. Yavuyemo ariko hatangajwe abahanzi bagomba kuzaririmba muri bino. Ubwo abantu bazaje bajya gufana ziriya kipe se? Nicyo kibazo. Nini kibazo mu Rwanda tukunda kugira iyo hari amarushanwa runaka. Harare imikipe yo mu Rwanda karangira. Biba birangiye. Tumeze nyine nk'aba bari inyuma gusa y'ikipe ariko tutari inyuma y'umukino muri rusange. Yego birumvikana iyo nk'ubu rugero abafana ba Man U. Man U isoreje ku mwanya hari wa 8 hafa aho ngaho. Ariko abafana bayo bakomeje bareba Premier League. Bitandukanye twe no mu Rwanda APR ishobora kuva muri bare. Baza nitujye kureba amakipe yatsinze ariko bashobora kuzajya kuko nekereza ko abantu bakunda basketball baba bakunda basketball ntago ari kuvuga ko bakunda APR gusa baba bakunda basket abo barahari mu baro bahari wabantu bakunda basket ariko ntago ari munini kurusha bari wende ingano yawo nakantu ko kuba wende twari kuba dushyigikiye ikipe yacu nako kari gutuma wende abantu baba benshi bizagira icyo by'impacting ariko none target ya ball nagushigambiriye gusa abanyarwanda ni ibintu biri nini binarenga umugabane wa Afrika kubera kwitegurwa na NBA ngira ngo kuri abazanamo n'aba influencers n'abandi bantu babizi nka AG Baby azaririmbamo Adekure Gold Denkule Gold azaririmbamo so ba Kenny Soro bande wenda gusa nuko abantu batajyamo bagiye kuri abantu bahanzi ariko nko kuri show ya Denkure ndibaza abantu bazajya gusa aramaze guperforminga mu guperforminga mu Rwanda sinekereza ko abantu bazajya kubera Denkure neza abayaje aramaze guperforminga buriya se uzima mvuga wowe ibyo uri kuvuga nibyo ntago bari targeting abanyarwanda gusa ariko wikwirengagiza yuko amashusho bari gufatwa ku uyu mwaka umuntu wahawe isoko ubanza baramuhinduye atari usanzwe ninde hari so ninde yashyize mutari ubikwiye hakaba atarimo bantuza wandi kuvuga ahubwo buriye yishyiragamo bantuza bandise bande cyangwa kubera ko bakoresha ku buntu bubara mu hakana hakani hari azira uvuga bande yego bajyaga baguramo buri gihe sibo babaga barimo uyu munsi nyine byaranze buri gihe sibo babaga barimo byaranze kabisa cha byaye byose kabisa banze umuntu hawe isoko yarahindutse ariko hari abantu nabonye bari huko hafi kuri show zose bitwa ishami talent bakora iki ishami talent bakora iki akora iki cyese niba ari babandi babyina muri hamu half time baba koga tutubigira gutya bakora iki iki nakeka nonize guki babashyira bari abantu se bakoraga turi atuntu ziko bari abantuza bari abandi bari aba Christel kabagire eh yego yego ubwo nyina shobora kuba shamitari barasenyutse urabaherutse baba kobga bakubita gutuntu bameze neza gutya muri basket ariko nubundi barabara dukubita bafasha bafata abandi basanzwe bakabahuza atari abantu b'umuntu umwe kuko ntago hafata imishobora kurangira abi ya bintu mu Rwanda ni Christel wari wabizanye tumuhiyo credit ariko ushobora kuzana ibintu ariko ntubikomeze tumuhiyo credit kabisa ubu baracyadukubita yacise ni ntege kandi aro bigeze haryoshye ko nagiye kuri match ya UGB ni ku Simba ibone yes muri morarena ya yindi ehe riri arushanwa se ko biterwa ni rushanwa iryo ariryo rero shumo ryo ryateguwe na UGB bitandukanye na bar si ryo rushanwa uvuga ya yindi APR yatsinzemo UGB bitego byinshi cyane hako bari abakobwa bajya badukubita ku mikino yo niyo mu Rwanda
nyine yabaga ari ya patriote na za ni ferwa bayabaga yabateguye ariko hari ya yari mikino ya yateguye na UGB byari bitanga ku buryo se coach gari ni kintu yubatse ari mu gishinga nakora ari kunerwa kwishura bari abakobwa ushobora kutanerwa kubishura igitekerezo kikabura kubura coach yakoze diru ya danje nuko ayisimbutse buriya UGB zagi nakini se izagi kinira ari yitore zari gushotamo yahitoreza ugushotamo ubira kugura abakinnyi ngiye gushotamo waya baraza no kubagura mane bakinnyi ubira kugura uziko wabonye ko ariko muri ari bakoze nano kuzaya bamamaza eh advertise hiya waguze tukashyira akantu kisibo ahubwo nashyiraho ruwa ruwa bawumvise ko adakunza isibo ikundi ruwa none se bose bakumva ndabura kwiyamariza ruwa yanjye Mibiceri bice nkwamamarize ruwa. Oya. Yihorere. The Ben rero yaje muri abo ngabo. Ruwa yo yihoreriza yamama. Mubaza aririmbamo. The Ben ariko arimo aragenda akora utudiru twinshi kabisa. Ako mana abantu nabagome. Hari akabore jone nabonye. Kibazo leta bavuga ngo. Abantu bakunda kuvuga ngo. The Ben ni shami talent bakurikira. Umuntu biza tubwira. Abantu bakunda kwitiranya ibintu. Ngiye hari yemba ndi kuvuga hano ibintu. Nyine nk'umunyamakuru uri kuvuga ibintu yabonye. Abantu bagahita babihuza. Ni mu buryo buri person. Hari akabore jone nabonye uribuka The Ben yuko 2016 yasinye amasezerano yo kuba brand ambassador w'imwe muri champagne zikomeye ku isi. Ntabwo nkwe inzoga ariko. Ntabwo amasezerano bisaba ko ujya ikonsoma. Yeah. Ni ukubwiriza ubutumwa nawe utemera. None ubu ngubu bageze kuri Jenny. Kuri Jenny? Ariko byose ni akazi. Bombastic era Jenny y'abantu urayishaka hiya. Noneho bazayironshingira ahantu hadasanzwe. Ariko Mana, icyakora tujye dushima Mana ibintu. Tujye tubivuga tunabishima. Nka buriya NBG. Iba yarakoze akantu kadasanzwe Mana. Uzi gufata ukizerera mu bastar ugafata The Ben ukamukubita fimbo. Hari yitwa fimbo? Fimbo Trapper. Fimbo ugafata be influencer bose bikintu ariko nkariri ya zina rya Fimbo NBG ni abahanga cyane ubwo turanayamamaje nyine itatwishyuye ahora muri iriya boro ubundi ni nk'icyuma hari ngira ngo urumva Fimbo irakubita urumva ko nizajye hano umuntu wayinyweye iramuha ariko rero bagira n'andi mazina arenze bari abatipe kandi hagira umuntu nta heti irimo ni uko turi kwamamariza umuntu Mana kandi bagakwiye ko badoma ibaze nk'iboro yitwa ingwe ahubwo niyo bari guhaza Ben hari niyo bita bombastic urumva atari bari guha The Ben ingwe se bitajye no urumva atari ibyo bijyanye kafimba bakubita udufimbo mu mutwe nta kibazo iriya ya Ben niyo nzaya ninywera kubera ari Ben cyane ariko buriya kubwo ntizankubita izagufimbura nyine nubwo nyine tuba tubivuga gutya ariko companies nk'iriya hariya ni ryari uzanyibutsa ubwo ngeyo kushaka kuzijyana se kandi nanjye barantumiye oya none se tuzajyana twajyanye ngo njye kugufata video na semuhungu cyane n'ubuzima iriya video wari wayiteguye ariko koko wari wayikaniye uri kumva so The Ben rero ari muri abo ngabo n'abandi bagiye batandukanye wezi bahoraga juno bahoraga bavuga ngo ntabira akajya abona dore nguyu arimo inganzo ngari zirimo uri urabizi se juno ni umusitari Mana juno ari mu bahanzi mu buriya umenye na plani ze wakumva ari no mu bahanzi mu Rwanda bakoze album ngiye kankubita kabisa nkumva nta ndirimbo mbiriho hari undi ukora rubu nyine ukavuga uti iyi si mbi ariko mu matwi yanjye wenda si nziza nta ndirimbo mbi ku bantu bose ibaho hari abantu baba bayikunze yego ubwo rero ni abo bahanzi ngira ngo twabanyuramo ni abahanzi bari yagarutse sinzi impamvu ariko bari y'uyu mwaka idashyushye ko ntari kumva byacitse muri njye ndi kumva bitagurumanye ntabwo bari ishobora reka nguhe nk'urugero nawe uzi nganira n'umwe mu bantu bakora muri BK Arena
ko abantu nguciye mu ijambo ko ngize umunwa ikiganiro kirangiye ariko abantu bateguye bahawe akazi uyu mwaka bari muri deal nabonye abasari bose ba postings ubundi wajya gukona ukabona baririmbye bata postings ariko nabonye abanzi bose ba kubera bagomba gushyiramo imbaraga ku Apple nayo ihari umwaka ushize Apple yaririmo Apple harimo ikipe yo mu Rwanda byumvikana ko ari Apple yari umwaka ushize Apple yari muri playoff last year. Ese buri urabizi yuko buriya ikipe yageze muri bar sibyo? Nese ya kipe bari baraguriye J Cole ni Patriot. Patriot ni 2022. Eh Patriot ni bwo J Cole yaje. Nibwo yaje. Eh. Nubwo ngo buriya ikipe yageze muri bar. Ukanagira muri bar gusa. Kuba wikarifiye kujya muri bar. Bahita bagwa miliyoni 500. Oya. Buriya ikipe iri muri bar ntabwo ariyo yihembera abakinnyi. Ntuza yari yagezemo Patriot rehawe amafaranga yose. Patriot amafaranga yakoreye. Ya kwa data we nta muno muri Patriot muziranye. Barahari. Ntuza ntirajya mu rege. Rege yagiye muri bar. Last mwaka ushize ntiyari muri bar. Yaba we bakaguma bakatwishyuza umuriro. Abakinnyi hafi ya bose bakinaga muri rege aribo waperi hahise. Baraguma batwishyuza umuriro. Bamwe muri bo ikazana n'Abanyamerika. Hari bakwiye kugira impuhwe kabisa kandi natwe ari twe twabashyigikiye. Uribuka cyagiye UGB ikubita rege. Melody twamukoresheje interview aravuga ati bajye gukora amashanyarazi ibintu biturekere. Apple nabimutsibura akanyafukunda. Iramunyagira. Peter, amasaha yagiye sibyo? Amasaha yagiye reka dusoze ariko Zawad afite indirimbo nshyashya yitwa gute Zawad? Yitwa Uririmbe. Uririmbe. Mwiza Zawad ni mwiza Peter. Ngira ngo ariko papa hari igihe umuntu avuga ngo ni mwiza kugira ngo niko nitwa. Mwiza apana ni oya njye mise mvuga ngo ni mwiza nyine kuko njye mbari njye ubibona ariko witwa mwiza Zawad. Mwiza Zawad. Hari na Zawad ubwo ngubwo utari mwiza. Eh bawo ndavuze ngo irere ku itambutse nawe witwa Zawad. Ni we rugero rw'umuntu rw'umuzawad utari mwiza so. Oya ni we muntu wundi witwa Zawad. Iyo tuzitwa Zawad. Ariko atari mwiza. Oya yitwa Zawadi. Niwe muntu nyine witwa Zawadi utari mwiza. Sibyo se? Niwe muntu witwa Zawadi utari mwiza nzi. Eh okay. Utari mwiza Zawadi. Oya. Niwe muntu witwa Zawadi utari mwiza. Zawadi. Ni urugero rw'umuntu witwa Zawadi utari mwiza. Oya da. Ntabwo ariko nge navuze. Ka ika nge ndi kuvuga ko izina rye rya kabiri atari mwiza. That's what I mean. Sibyo se turi kuvuga? Yes. Adaruheri ko yatinze ku byumu. Ikera kose imibare yarangoraga. Hari n'abandi bazawad benshi. Batari mwiza. Yes. Ni sawa cyane. Peter reka dusoreze ahangaha dushimire abantu bose batwabanye kuva ikiganiro gitangiye. Badukurikiranye kuri YouTube The Choice Live kabiri, abadukurikiranye kuri televiziyo kuri Canal Plus n'andi yatandukanye. Dushimire kandi Zawad bitangaza Esther ndetse na Daruberi badufashije mu bigendanye no kuramya no guhimbaza. Nshimire Peter, nshimire Kipi Technique yose yadufashije, Fabulous ku ma social media ndetse na Shimira na Didi Studio. N'amafoto meza Didi Studio mwa mubona rwose yose afatirwa muri Didi Studio ni mu mujyi muri etaje yo kwa Ndamage. Twebwe tugiye gusoreza ahangaha ariko gahunda za Isibo TV zirakomeje tuzasubira. Kanumve ko nimero yabo nyibuka. Utari kurebaho. 517 139 139 139. Ijana batari cyo kwishyura Rwanda rwo nafate nibyo ndibyo. Wishyura ko itariki zingahe? Nishyura ko itariki 5. Mwakoze cyane. Reka tuzasubira ku munsi wo kuwa kabiri. Imana ibahe umugisha. The Choice Live.